déjase en agua. Thank you.
Thank you.
قراتهم زمان يكون بشتي بعد ما نروح بيجي شابينش بكو أبا فامن زي بود بريد أو بني بشتي بعد يوم مرجع يواني نمو كم نا نمو بع يوم ماما كا كانوا مو بع أنا بري هي نمو نتجي بسوا زباز نو نم ما كده كم أقول لك تسنج تبى سنج بيجي شابينش نت guys بري منو سواج بري منو سطان سنج بري منو سوا بودي تيجي أقرأ تشوس mal mo mo dishamish abantu bose bakoze mal ba mo dishak tugiye ku mushima imana ngiye kuragiza imana tugiye guhuza umutima dusenge imana yeye jeronis twagushimiye ku buri munsi tugushimiye ku gitaramo cyiza n'iki cy'umwana ndagushimiye ku bwabaririmbyi bose barahangaha kandi data bakuririmbira ndagushimiye ku bw'abasaza n'abakecuru ushimiye ku bw'abasore n'inkumi ushimiye ku bw'ubwoko bwawe abana bawe bavuye hafi n'abavuye kure mu izina rya Yesu ushimiye ku bwaciye kwanze ku TV ndagushimiye Mani Sumba Byose bavuye kwa Pastor James Manyindo umusozi Mani Sumba Byose ndakwinginga kugira ngo buri muntu wese ugiye kuva ahangaha ikiganza cyawe cy'imbabazi kikomeze kibane nabo mu izina rya Yesu hari abaziye mu modoka hari abaziye ku mapikipiki hari abavuye hafi bagendesheje dusubire mu mava yacu ndakwinginga mwami Imana yacu kugira ngo uyu mwaka buri muntu wese atambagwe n'umunezero ahazaza hagaragara hose azaza gushima kugira ngo Imana ye mu izina rya Yesu tugufashije mwami abana bacu n'abafite ibirori mu mwaka iyo ugiye kuza mu kwezi kwa kabiri tuzatuma ubukwe bwa sezi Imana yo mu ijuru mu izina rya Yesu umukobwa wanjye Anet Murokore n'abandi bose mwami tutavuze ndakwinginga kugira ngo uzabane natwe kandi uzatubashishe uwo munsi tuzatwizihiwe twese turi mu bukwe bwawe turi mu birori byabo dutanga ubuhamya tugana umwami w'abami ngo urakoze isuti yanjye Yesu nisabye kugira ngo ikiganza cyawe cy'imbabazi kibane na buri umwe wese buri muntu wese aho yavuye nabo muheze umugisha abatanze iseri baheze umugisha abakoze gahunda yose y'iki gitaramo kugira ngo kitunezeze bahabwe umugisha nsenge n'umusozi umugisha amahoro y'imana niyo gukorana na buri umwe wese icyubahiro n'ikuzo kabisigara ni ibyawe mu izina rya Yesu amen amahoro y'imana abane na buri umwe wese tubifuje gutaha neza ejo none tuzaturanga tubasengera kandi twereke kwizihirwa umunsi w'icyumweru tuzarushima imana imana yemeze ibahe umugisha murakoze